Muraho neza nshuti bakunze ba MB Media TV, ndabasuhuje, nizere ko mumeze neza. Amazina yanjye nitwa Mwizerwa Benjamin. Nk'uko mubibona rero, uyu munsi nibwo bwa mbere nagerageza gukora videwo iri live ngaragara, ubundi ndakoreshaga amavidewo atagaragara. Ndagira ngo mbaganirize, mbabwire uburyo amabanga abazungu baturuhishe, bakomeje kuturusha, kandi natwe twabyikorera, cyangwa ayo mabanga bakomeje kuturusha natwe tukayakoresha tukarushaho kugira ubuzima bwiza. Ndakwinginze, mbere y'uko dukomeza, mbabarira, mbabarira unkorere subscribe kuko ni inkunga ikomeye kuri wowe. Abazungu bakunze gukora utuntu twinshi, imiti myinshi itandukanye, iyo miti bakayikoresha, bakunze kuyikoresha bakora nk'ibyayi, bakora imitobe, bakora mbese ibintu byinshi bitandukanye. Ariko nkatwe Abanyafurika icyo kintu nicyo baturuhije, turamutse natwe tubikoze tukabyikorera byakoroha. Urugero nabaha, mumaze iminsi nkora videwo zigaragaza uburyo wakwikorera imitobe mu bito bya avoka, uko wateka icyayi, nkasobanura uburyo icyayi akamaro kaco, nkasobanura umuti w'ibibuto bya avoka akamaro kaco, akamaro ufitiye umubiri. Nagerageje kubabwira ko urugero nka umutobe w'ibibuto bya avoka ufite ari umuti ukomeye mu buzima bw'umuntu, uvura umuvuduko w'amaraso, ukavura umutima, ukavura diyabete ndetse n'izindi ndwara nyinshi zitandukanye. Ikawa rero yo ni ubudasa, ikawa nyarwanda igirana, ikawa nyarwanda si ukuvuga ngo ikawa nyafurika ni nziza cyane, abazungu barayikunda. Igituma abazungu bayikunda ni ukubera ko ihingwa mu butaka bwiza butagira amafumbire menshi, uburyohe bwayo ni umwimerere, ihingwa mu misozi miremire kurusha ikawa y'Abanyamerika, ikawa y'Abanyaburayi bayihinga mu bibaya kubera ko muri Amerika hakunze kuba ibibaya byinshi. Muri Afurika, urugero nko mu Rwanda, ikawa yacu bayihinga, bakunze kuyihinga mu majyaruguru mu turere tumwe na tumwe, Burera, Gakenke, twaja mu burengerazuba, uburere hafi ya bwose bwo mu burengerazuba kubera ko bugira imisozi myinshi itandukanye, bakunze guhinga ikawa nziza iryoshye, kandi no kuyitegura nabyo biba ari ibintu byiza kandi mu buryo bworoshye, bakunze kuyitegura mu buryo bworoshye bigatuma abazungu bayikoresha kandi bayikunda. Akamaro kayo k'ikawa rero, sasa rero ko nabwiye, ikawa yongera imbaraga mu mubiri, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, irinda stress. Icya gatatu, iyo uri kubona utari gusinzira, wacitse intege, mu ikawa. Ikindi rero nakubwira, nk'uko ubona abazungu bakunze gukora utuntu twinshi dutandukanye mu mbuto, indimu, imboga, karoti. Iyi channel yanjye rero izaza irabiyereka uburyo wakora umutobe mu mbuto zitandukanye, nka karoti, mu makawa, mu bibuto bya avoka, indimu ndetse n'izindi mbuto mu buryo bworoshye wibereye mu rugo. Nongere nkwibutse, mbabarira rwose, Imana iraguha umugisha, unkore subscribe ndetse n'iyi channel uyisangize bagenzi bawe. Videwo uzagenda urabona azaba ari ingirakamaro, kuko iyo videwo izaza izaba irimo uburyo wakwikorera nk'umuti ukoresheje ndetse n'ibindi byatsi. Uzakore subscribe, uyisangize iyi channel, uyisangize bagenzi bawe, uze uratera comment ndetse uvuge n'indwara urwaye, unambwira undi buryo nawukorera umutobe uvura indwara zitandukanye, nazo nzaza ndazibabwira. Cawu cawu, murakoze, ndabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza. Gusa byo uyu munsi ushobora kuba umeze nabi, ejo bikazagenda neza. Ntabwo ubuzima buhora bukubereye nabi cyangwa bumeze neza. Uyu munsi ushobora kuba bimeze neza, ejo bikazarangira nabi. Nk'uko twizera ko uyu munsi bishobora kuba bimeze nabi, ejo bikarangira neza. Ndakwinginze, kora subscribe, iyi channel uyisangize. Bayita MB Media TV, Master Kawa Rwanda. Ciao ciao.